ubwoba ahantu ariho hose nta hantu bukugeza nta hantu bukugeza no gutinyuka ugakora uko ushoboye nyine akagenda uko imbaraga ze zingana ntago wenda wagenda n'umuntu ubimazemo igihe cyangwa ufite support runaka ariko wowe kora uko imbaraga zawe zingana hanyuma Imana nayo ishyireho akayo Umwami wa biswe cyerikamba ryamahwa nonubuya bitswi ry'ubwami niwe mucu tashira umuriki irabose kuko yane sheje byose ni nk'icyo ukunda ukaryo kumva akavuga ati ake ibyinshi ndabikonda ariko akuyamo ibijomba kuko narabiriye kabisa ndavuga ati Shalom shalom bahayikaze kuri Shilo TV nkuko bisanzwe ninge Jackie Flora muri kumwe umunsi kuwundi nongiye kubashima mwese tubana umunsi kuwundi na utarakanda subscribe nkibutsa ko akanda subscribe tukayatubana mu biganiro byacu bya buri munsi nta kimwe kigucitse uyu munsi rero kwibaza ngo Jackie yatuzaniye nde uwuhe muntu uyu munsi nabaza ni umuntu udasanzwe umukozi w'Imana ukora indirimbo zo kuramya Imana no kuyihimbaza kandi umukristo reka rero ndeke kubatera amatsiko Muhikaze muri studio za Shilo TV tuguhaye ikaze muri studio za Shilo TV. Murakoze cyane Jackie. Amakuru y'iminsi. Ndashima Imana. Nta kibazo. Umeze neza? Meze neza. Ese umunsi none turi kumwe n'umuntu wohe? Amazina yanjye nitwa Bosco nshuti. Nkaba ndi umuramyi. Usengera mu itorero rya DPR. Nkaba nyijijwe ndi umusore. Amen. Akaba akijijwe n'umusore. Murumva ko n'umusore ntago arubaka. Bosco nshuti ese uvuka mu muryango uhe uvuka umwana wa kangahe mu bana muvukana muri bangahe? Mfite umuryango w'abana bane ndu mwana wa kane. Niwe bucura urugo? Yego. Okay, ufite mama na papa? Ufite mama na papa. N'umuryango wa Gikristo? Yego. Okay, nkuko Bosco nshuti wabwiye n'umuramyi kandi n'umwana uvuka mu batambyi. Ese Bosco nshuti nk'umwana avutse mu batambyi wavukanye impano uravuka wisanga uzi kuririmba uzi gucuranga ubona ko uyu munsi ntibisanzwe dufite ibikoresho yifashisha umunsi kuwundi ntago navutse wenda ngo mpite mbimenya ariko kubera gukurira mu nzu y'Imana ugenda ubimenya buhoro buhoro ariko ntekereza ko abarimo n'impano y'Imana yego urumva ko habarimo n'impano y'Imana uyu mwanya rero yagira nk'akaririmbo agutura wo mukurikiye wo mukunzi wa buri munsi karibu ayo maraso naya Yesu cha kiganza nacho niche wa mutima wimbabazi inyishi nabonua Yesu Kristo ayo maraso naya Yesu Chachiganza nacho niche wa mutima wimbabazi inyishi nabonua Yesu Kristo umutima ukomerekejwe utari womorwa ikiganza cyatobowe nicyo cyabomora iyo umutima uremerewe hatemba amarira hari umutima umwe musa wawuhumuriza
iyo umutima ubabajwe cyane n'icyaha wakoze hari soko imwe y'amaraso iwozukera de ayo maraso n'aya Yesu cya kiganza nacyo ni cye wa mutima w'imbabazi nyinshi nabonuwa Yesu Kristo. Wow, Bosco nshuti Imana iguhe umugisha. Amen. Kandi muhumure aracyahari aracyabakorera mu nganzo. Bosco nshuti watubwiye usengera mu itorero rya DPR. Ese itorero usengeramo urimazemo igihe kingana gute? Ese ni nk'iyihe mirimo ufitemo umunsi ku wundi nk'umukozi w'Imana? Yewe kuva navuka niho navukiye niho narerewe kugeza n'ubu ngubu ni ukuvuga ngo niho hantu nasengeye honyine hanyuma ndi umuririmbyi muri korari bita SHILOH ahantu nsengera ADEPR ku mukenya yego niyo minisitiri yonyine ubamo wenda hari n'indi tsinda mbamo bita New Melody rihuriyemo n'abaririmbyi batandukanye nabo bo mu matorero atandukanye naho ndahabarizwa no gukora ku giti cyanjye gutya yego ese ni ubifatanya gute urumva SHILOH New Melody nawe ku giti cyawe ese iyo mirimo yose ni ukorera Imana ese ubihuza ute ibintu byose ni ukwiya gahunda icya mbere ntabwo bakora iminsi imwe rero iyo ubipanze neza ukora iminsi yabo neza ukabyubahiriza bikagenda neza yego ese ni nk'izihe mbogamizi uhura nazo umunsi ku wundi muri uyu murimo ukora wenda urugero nko ku ruhande rwawe nko mu maconcert utegura mu mashooting ugenda utegura umunsi ku wundi mu marepetition urebye imbogamizi abaririmbyi bahura nazo ni zimwe tuba dukeneye gukora ibintu byiza kandi byagutse ariko ugasanga imbogamizi nyine ubushobozi bari bukeya ari nayo mpamvu usanga abantu bakora gake gake niyo ni mbogamizi nkunda kubona tugenda duhura nayo ugasanga ufite event ariko ubushobozi bwo kwitegura nk'uko byifuza ntabwo nizo mbogamizi muhura nazo na bagenzi bawe watubwiye Bosco nshuti ni umukristo wakiriye agakiza ese agakiza kuri wowe ni iki agakiza kuri njyewe ukuntu nabisobanura biragoye ariko ntekereza ko ari kwizera ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza ubuzima bwawe ubugingo bwawe ubukijijwe ya kabisa nese umuntu wese wizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wiwe akabyizeza umutima akanabyatuza akanwa niko ijambo ry'Imana rivuga yabakijijwe none se nk'igihe cyo urana hari abatubwira ngo uba warabatijwe mu mazi menshi nibwo uba warakijijwe ese nk'umuntu hari umuntu uri hanze ariko yizera Yesu Kristo ko ari nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwiwe aho ngaho nawe aba akikijwe ari hanze gute atarakizwa kwa atarajya mu mazi menshi ngo abatizwe ariko akemera ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwiwe ntekereza ko aho dusengera ni address kandi kugira address ni byiza ariko kwambarizwa mu itorero runaka ntago ari byo bivuze ko namwakiriye yego ikikomeye ni ukwizera mbese ni mu mutima w'umuntu iyo wizeye rwose ukizera ko yagupfiriye ukizera ko yakubambiwe ukamwizera ubukijijwe none se nk'umuhanzi uri imidirimbo z'Imana umuhanzi ubundi ugomba kuri imidirimbo z'Imana ni nk'indirimbo ziba ni nk'iyi message birimo kugira ngo dutandukanye indirimbo twita ngo ni za secular music n'indirimbo z'Imana ese kige tubitandukanye dute umuhanzi ukijijwe undi n'izindi ndimbo agomba gutanga ni he message agomba gutanga message yubaka yose ntekereza ko ivuye ku Mana ushobora kutabirimba muri sense wenda tuba tubiririmbamo ariko ugatanga indi message ishobora gufasha societe ntekereza ko nayo bari ubutumwa buba buvuye ku Mana yego message se irimo kuba twamanuka imirongo ya bibiliya ukagenda akaba ariho uha ukura ibihangano byo kora abantu
Okay, uri n'umunyempano mu kwandika indirimbo ziramye Imana zinayihimbaza. Yego. Ese inspiration ugira muri icyo gihe wenda duhite tubyihutishaho ugenda muri Bibiliya ugafata imirongo akaba ari uheraho uvuga ngo ndakora indirimbo runaka aba ariyo yitwa ko ihimbaza Imana iramye cyangwa ushobora kwicara wowe ukibuka histoire runaka yawe ku buzima bwawe cyangwa histoire y'undi mugenzi wawe wabuzi nayo kwabikoramo indirimbo kandi kaziramye Imana nayihimbaza ese aho ngo wabidusobanurira byose birashoboka ushobora gutekereza ku mirimo y'Imana bikakwa inspira gukora indirimbo ivuga iby'Imana yakoze ushobora no kuba wasoma ijambo ry'Imana rikagufasha ukumva warisangiza abandi nabyo birashoboka ariko ntekereza ko iyo bishingiye ku ijambo ry'Imana nibwo bifite imbaraga kuko ibintu byose tubisanga mu ijambo ry'Imana biriho mbese nihe nama wagira noneho abahanzi badukurikiye n'undi muntu wese wumva ko agiye kwinjira mu muziki wo kuramya Imana no kuyihimbaza nihe nama wamugira n'ubuhe buryo ashobora kuba yahangamo cya gihangano kiba kagitanga kandi kagira abantu gifasha icya mbere no gusenga mwuka wera akaguhishurira nyine icyuha abantu iyo usenga Imana irakuyobora hanyuma abagitangira nabo no kubasaba kugira ngo basenge Imana ibereke niki bagomba gutanga nyine atarukuza kubikora gusa nekeza ko iyo ubikoze wasenze wabajije Imana Imana iragufasha kandi kagenda kwereka inzira okay mwumvisha ubutumwa Bosco nshuti abahaye nawe utekereza kuba wahanga hari kimana yagukorera ariko abanza ugashinga ivi wenda wagira kandi karirimbo ugiza hari indirimbo yawe imaze iminsi icicikana abenshi bari bayizi ariko isa nkaho yagaragaye nkaho ari shyashya bitewe n'ibikorwa runaka uteguriye abakunzi bawe wenda wanahita ubibasangiza okay ya ni indirimbo nakoze mu cyo bise the art of worship cyangwa se igicaniro cyo kuramya ni ibintu Imana yampaye muri lockdown byo najya nkora buri gihe ngafatanya n'abantu batandukanye kuramya Imana aho bari hirya no hino tugafatanya kuramya Imana rero iyo ndirimbo niyo nakoze kuri session ya mbere yitwa uwambitswe none se aho ngaho bizajya biba kenshi bigende bigaruka bizajya biba n'ama session nzajya nkora n'abantu batandukanye nange ubwanjye yego ntabwo bizajya biba biri live no kubikora bi live then tukabisangiza abantu okay yego akino no wadukunyurizaho uwambitswe Ibuye rikomeye nyamara ritemewe rigasuzugurwa nyamaru burya duhindukiye hagakiza n'ubugingo ubu niryo turirimba niryo twirata uwasuzuguwe bigezaho niwe mwamuganza byose umwami wa mbitswe terikamba ryama wanonuya bitwiryugami niwe mucyudashira umurikira bose kuko yanesheje byose umwami wa mbitswe terikamba ryama wanonuya mbitswi ry'ubwami niwe mucu tashira umuriki irabose kuko yane sheje byose niwe
munezero wacu no wabonye ijuru yatweretse urukundo rwe ubwo yababwaga yatweretse urukundo rwe ubwo yababwaga. Wow. Yesu Kristo niwe munezero wacu n'uwo mu ijuru. Amen. Wenda Bosco nshuti twihuse gato tugaruke wenda ku mpano yawe ndetse n'abandi bari hanze aha. Hari ukuntu abantu bavuga ngo umuhanzi uririmba indirimbo z'Imana n'uririmba iza sekira. Hari igihe akenshi batanga ubuhamya akavuga ati nyina tangiye kuririmba ndi umwana mutoya. Ese nihe message waha abashumba cyangwa iki wabwira abashumba kuba hari ukuntu abana baba bari mu nsengero ariko umwana wese afite impano runaka. Ni gute abashumba bashobora kuba bavumbura za mpano abana bafite muri bo bakaba bana bashyigikira? Ya ubundi ntekereza ko kera habagaho inyigisho z'abana none abana bakagenda bakuriramo na za mpano zigenda zigaragara ariko ubu ngubu bisa nk'aho byagabanutse. Ntekereza ko inama natanga ku bashumba nuko bakwita ku bana kuko niryo torero ry'ejo hazaza. Ya birafasha kandi abana baba bafite impano iyo wigishije umwana ari mutoya ahita abifata cyane kuruta uko wabyigisha umuntu mukuru. Yego. Urumva ko abashumba bajya bagerageza kwegera abana bafite mu Sunday school umunsi ku wundi bakareba impano bafite muri bo bakaba abana bafasha kuba babazamura. Wenda tujye ku bantu hari abahanzi bagitangira hanze hari abana benshi reka mbyite gutyo ariko bafite impano muri bo ariko benshi bakitinya ugasanga hari aho yumva atagera. Nihe message wabaha? Ese ubona bafashwa nk'uko bikwiye bagafashwa namwe basanze muri muzika mwababanjirije? Wenda icyo nababwira cya mbere ni ugutinyuka kuko ubwoba ahantu hariho hose ntaho bukugeza no gutinyuka ugakora uko ushoboye nyine akagenda uko imbaraga ze zingana. Ntago wenda wagenda n'umuntu ubimazemo igihe cyangwa ufite support runaka ariko wowe kora uko imbaraga zawe zingana hanyuma Imana nayo ishyireho akayo. Ikindi wenda uburyo abasanzwemo bafasha abazamuka wenda sinzi ko biri ari binini cyane ariko harimo abagerageza bafasha abantu uko bashoboye. Ya rero ahubwo natanga inama ku basanzwemo ko bagerageza kugira uwo mutima wo gufasha abatoya nabo bagakorera Imana uko babyifuza. Nukuri. Yego. Uyu munsi none se hagize nk'umuhanzi runaka ukizamuka mushyashya akaba avuga ati ndifuza gukorana na collabo na Bosco nshuti akakwegera akabigusaba. Ese Bosco nshuti wumva ushobora kuba wamuha uwo mwanya? Ya deja hari abo nakoranye nabo. Wow. Ni ukuvuga ngo nabyemera nta kibazo ntacyo biba bitwaye. Nukuri. Imana kandi ijye iguha umugisha ikuzamure cyane bitewe n'umurimo w'Imana n'ishyaka ry'umurimo w'Imana ufite. Amen. Ese Bosco nshuti ukunda iki? Nkunda gutuza kabisa. Gutuza iyo ndi ahantu hatuje mba numva ari byiza. Hari nk'abakunzi bashobora kuvuga ati Bosco nshuti ni nk'iki? Hari umuntu wifuza akavuga ati numva Bosco nshuti mukunda hari nk'agasurprise numva namukorera. Ni nk'iki umuntu ashobora kugukorera kikakunyura umutima wawe kikakunezeza? Kumuha umwanya biba bihagije. Iyo umuntu ampaye umwanya we gatoya mba numva ari iby'igiciro. Ubwo yampaye uwo mwanya byanezeza. Ugashobora kuguha umwanya akifuza ko mwasangiye lunch. Niki ukunda kurya? Icyo nkunda kurya ko ari byose wa. Ni byose kabisa icyo azantegura cyose meze neza. Nukuri. Azagutegurira amatike. Akuyemo ibijumba. Hari ibyo udakunda. Ni nk'icyo ukunda uko aryo kumva akavuga ati ake. Ibyinshi ndabikunda ariko akuyemo ibijumba kuko narabiriye kabisa. Ndavuga ati. Ndavuga ati rwose kambe mbiretse. Ariko nabyo ndabirya. Ndabirya n'amata. N'amata rwose. Bosco nshuti rero ni nk'iki turi kugana ku musozo
niki uteguriye abakunzi bawe niki kintu bahishye uvuga ati hari akantu ntegurira abakunzi banje ejo bundi kaza bakabageze kukabaneze icyo ntegurira abakunzi banje cyangwa se abantu bakunda indirimbo ziramye Imana zikanahimbaza nkuko nabivuze ari igikorwa ndi gukora bita the altar of worship igicaniro cyo kuramya aho nzajya mfatanya n'abaririmbyi batandukanye tukaririmbira Imana tukavuga ku ijambo ry'Imana tukaramya Imana deja narabitangiye episode ya mbere yagiye hanze uwambitswe uwashaka kureba ukuntu nyine bizajya biba bimeze yajya kuri YouTube channel yanjye nitwa Bosco nshuti akanakora subscribe kugira ngo azajya bibona uko bije hanyuma tukajya dufatanya muri uwo mwanya bizajya bihoraho uko Imana izajya dushoboza hanyuma ikindi ari indirimbo ndi nshyashya mfite ziri muri studio nazo barazibona vuba okay nkuko Bosco nshuti akubwiye we mukunzi wiwe mufana wiwe ujye kuri YouTube channel yiwe ya Bosco nshuti ukandi subscribe wibuke nakazogera kuburyo azajya ashyiraho akantu kose episode ya kabiri niza bizakorohera guhita uyibona komeze mwishimane Bosco nshuti wa mwitsinda rya All Gospel Today uyu munsi nihe message wabagenera no ubuhe butumwa avuga ati nk'abantu bano umunsi kundi tuganira nihe message waba icyo nababwira nuko mbakunda support yabo ndayibona umunsi ku munsi hanyuma ikindi nuko babwira ngo dukundane twese dushyigikirane twubake ikimana duhamagariye ubwami bw'Imana kuko udakunda ntazi Imana kabisa udakunda ntazi Imana rero dukundane urukundo ruganze muri twe okay All Gospel Today dukundane kandi tuzagera kure dufatanyije twese tugana ku musozo rero Bosco nshuti yadushyiraho akaririmbo adusezeraho kandi n'ikindi gihe twongeye kugushimira ku bw'umwanya waduhaye twizeye ko nitwongeye kugukenera tuzakubona yego Imana ikubone rwose ibyo ntunze n'ibyawe nanjye ubwanjye nduwawe Na buri ki sengufite ngamiko umagije ibyo nuze nibyawe nanjukanje nduwawe Na buri ki sengufite ngamiko umagije isi yose nibiyuzuye nibyawe mwami wanjye hipfumbatuye kiganza cyawe uhasa ibyaremwe isi yose nibiyuzuye Nibyawe mwami wanjye hifumbatuye kiganza cyawe uhasa ibyaremwe ibyo ntunze nibyawe nanjye ubwanjye nduwawe Na buri ki sengufite ngamiko umagije Na buri ki sengufite ngamiko umagije Ushimwe ngami wanje Wowe nyir'ubuzima ukama ku cyawe kubw'ubuntu bwawe ushimwe mwami ushimwe mwami wanjye wowe nyir'ubuzima Ukama kujawe kugunukawe ushimwe
ushimwe mwami wanjye wowe umenyera ubuzima ukama ku byawe kubw'ubuntu bwawe. Ushimwe mwami wanjye wowe umenyera ubuzima bwa buri munsi. Nukuri yo ndirimbo ndayigutuye kandi kunezeze, kandi ujye usura Bosco nshuti kuri YouTube channel yiwe, nukuri uzajya uhagira ibihe byiza bitandukanye. Imana ikumuhogisha namwe, Imana ibamugisha. Ndabashimiye mwese twabanye kuri Shiloh TV, nkwibutsa ko wowe utazongera gucikana ukore subscribe, wibuke na kazogera, tubana umunsi kuwundi. Ndabakunda, yari njye Jackie Flower, Imana ibahumugisha.